Mersak aku mama nesia mohoi. Mersak aku mama beri haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Alleluia! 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 Ndavuga Yesu abambwe. Ndavuga Yesu abambwe ambambiwe njewe. Ndamuhamiriza imbere y'iteraniro rigari ringana namwe. Vuga ngo n'umwami w'abami n'ukuri. Sinari nzi ubuntu kugeza igihe Yesu yansanze. Ahari aho haba hari benshi muri mwe bari bameze nkanjye, bari buzuye igiporoso cyinshi cyane. Twakuriye mu nzu y'Imana ariko ntabwo biguhesha uburenganzira bwo kwitwa umwana w'Imana. Twarakuze tujya muri Sunday school tumaramo imyaka myinshi, ariko nagira ngo kugira ngo imyaka wamaze ntabwo iguhindura umwana w'Imana. Kugeza igihe uhuye na Yesu bwawe ku giti cyawe, hari igihe cyabayeho tuza mu kivunge tuje kwakira Yesu, ariko rwose ntago twabaga tumwakiriye. Nabisobanukiwe umwaka ushize. Nimba hari abanzi bambonye hano igihe kirekire, ariko sinari nzi uwo Yesu. Buri gihe ubwo naririmbaga indirimbo ivuga ngo umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemereyeho, narawushakishaga mu mutwe wanjye nkawubura. Nashakisha uwo munsi nkawubura, ariko nkajya numva nkunda Yesu nkumva ndamuzi, ariko uwo munsi nkawushakisha nkawubura. Umunsi umwe umuntu twari kumwe w'inshuti yacu, umusore usengera muri Restoration, arambwira ngo nk'uko nari ndi gutegura ubukwe, ngo nk'uko utazibagirwa itariki uzakoreraho ubukwe, ntuzigera uyibagirwa mu buzima bwawe. Ni nako utakwibagirwa itariki wakiriyeho Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, kuko aba ari ikintu cy'agaciro wakiriye mu buzima bwawe, ntushobora na rimwe kubyibagirwa. Uwo munsi nafashe icyemezo nitaye ku myaka n'imyaka namaze mu rusengero, ndavuga ndakwakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, ugenga ubuzima bwanjye. Guhera uyu munsi ku itariki 16 z'ukwezi kwa munani 2021, ejo bundi nakira Yesu. Ariko uwo munsi amateka yanjye yarahindutse. Uwo munsi namenye neza, nsobanukirwa neza agaciro kanjye. Ugendana n'ibikugoye kuko utaramenya agaciro kawe. Ugendana n'ibikunigana uzi agaciro kawe. Numara gusobanukirwa ukamenya ko umusaraba waziye wowe, uzabasha kugenda wemye. Ndashimira umusaraba wa Kristo, ndashimira yuko wambatuye, ndashima Kristo. Imana ishimwe cyane, kuko yamenyesheje yuko no mu gihe nta kintu naba mfite, mfite byose. Mubifatika ntacyo mfite, ariko mufite arampagije. Kandi ni ukuri, iyo umutunze by'ukuri rwose biragaragara, imigisha yose iragukurikirana, ntabwo uyirukaho ngo wowe ikwirukaho. Ndashimira Imana cyane cyane cyane, muyimpere icyubahiro. Haleluya.
kansabe worship team natwe twese duhagurutse zaburi nshya aracyababarira ikwari aracyabahora aracyakiza aracyababarira ikwari uko yarari ayiwe n'ubungubu ikwari Yesu oh aracyabahora aracyakiza aracyababarira ikwari aracyabahora aracyakiza aracyababarira ikwari uko yarari Kwari Yesu oh aracyahora aracyakiza aracyababarira ikwari oh aracyahora aracyakiza aracyababarira uko yarari uko yarari uko yarari aracyakiza aracyababarira oh aracyabahora aracyakiza aracyababarira ikwari aracyabahora aracyakiza aracyababarira ikwari aracyabahora aracyakiza aracyababarira turasubuka ikwari aracyabahora ayiwe aracyakiza aracyababarira bimso ikwari aracyabahora aracyakiza aracyababarira aturisha inyanja n'uyu munsi zirahari zasindi yakoresheje azura Lazaro n'uyu munsi zirahari zambaraga zamuzuye mu bapfuye n'uyu munsi zikorera mu bizera zasindi yakoresheje aturisha inyanja n'uyu munsi zirakora zazindi yakoresheje azura Lazaro n'uyu munsi zirakora zambaraga zamuzuye mu bapfuye n'uyu munsi zikorera mu bizera zazindi yakoresheje azura Lazaro n'uyu munsi zirakora zazindi yakoresheje aturisha inyanja n'uyu munsi aracyabahora aracyabahora
ryanje niryo dukirizwamo niryo tuboneramo agakiza abarushe mwese abarushe muze mumusange niwe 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 tuboneramo agakiza izina ry'umwami wacu ryanje niryo dukirizwamo niryo tuboneramo amahoro niryo tuboneramo agakiza abarushe mwese mumusange abarushe Niwe niwe tuboneramo agakiza izina rye ryanje niryo dukirizwamo niryo tuboneramo amahoro agakiza abarushe mwese abarushe mumusange arabaruhura niwe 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 agakiza abarushe mwese abarushe mwese Tumiririmbe Abarushe mwese Abarushe mwese Abarushe mwese Nibyo Abarushe mwese Abarushe mwese Niwe Niwe Twasuramo Abarushe mwese Abarushe mwese Niwe Niwe Thank you.
ngo irinitangira irinitangira n'umunezero ndavuga Yesu wabambwe
Ndavuga Yesu wabambye amambiwe njyewe. Ndamuhamiriza imbere y'iteraniro rigari ringana namwe, mvuga ngo ni umwami w'abami n'ukuri. Sinari nzi ubuntu kugeza igihe Yesu yansanze. Ahari aho haba hari benshi muri mwe bari bameze nkanjye, bari buzuye igiporoso cyinshi cyane. Twakuriye mu nzu y'Imana, ariko ntabwo biguhesha uburenganzira bwo kwitwa umwana w'Imana. Twarakuze tujya muri Sunday school tumaramo imyaka myinshi, ariko nagira ngo kugira ngo imyaka wamaze ntabwo iguhindura umwana w'Imana. Kugeza igihe uhuye na Yesu bwawe ku giti cyawe, hari igihe cyabayeho tuza mu kivunge tuje kwakira Yesu, ariko rwose ntago twabaga tumwakiriye. Nabisobanukiwe umwaka ushize, nimba hari abanzi bambonye hano igihe kirekire, ariko sinari nzi uwo Yesu. Buri gihe ubwo naririmbaga indirimbo ivuga ngo umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemereyeho, narawushakishaga mu mutwe wanjye nkawubura. Nashakisha uwo munsi nkawubura, ariko nkajya numva nkunda Yesu nkumva ndamuzi, ariko uwo munsi nkawushakisha nkawubura. Umunsi umwe umuntu twari kumwe w'inshuti yacu, umusore usengera muri Restoration, arambwira ngo nk'uko nari ndi gutegura ubukwe, ngo nk'uko utazibagirwa itariki uzakoreraho ubukwe, ntuzigera uyibagirwa mu buzima bwawe, ni nako utakwibagirwa itariki wakiriyeho Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kuko aba ari ikintu cy'agaciro wakiriye mu buzima bwawe, ntushobora na rimwe kubyibagirwa. Uwo munsi nafashe icyemezo nitaye ku myaka n'imyaka namaze mu rusengero, ndavuga ndakwakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, ugenga ubuzima bwanjye. Guhera uyu munsi ku itariki 13 z'ukwezi kwa munani 2021, ejo bundi nakira Yesu. Ariko uwo munsi amateka yanjye yarahindutse. Uwo munsi namenye neza, nsobanukirwa neza agaciro kanjye. Ugendana n'ibikugoye kuko utaramenya agaciro kawe, ugendana n'ibikunigana ubuze agaciro kawe. Numara gusobanukirwa ukamenya ko umusaraba waziye wowe, uzabasha kugenda wemye. Ndashimira umusaraba wa Kristo, ndashimira yuko wambatuye, ndashima Kristo. Imana ishimwe cyane, kuko yamenyesheje yuko no mu gihe nta kintu naba mfite, mfite byose. Mubifatika ntacyo mfite, ariko mufite arampagije. Kandi ni ukuri, iyo umutunze by'ukuri rwose biragaragara, imigisha yose iragukurikirana, ntabwo uyirukaho ahubwo wowe ikwirukaho. Ndashimira Imana cyane cyane cyane, wimere icyubahiro. Haleluya. Reka nsabe worship team natwe twese duhagurutse.